Ogora tujye guhera mu ikipe yawe y'ufite ibintu bimeze bite icyo bita omborenga raza cyangwa kiritsiya bigeze ku giciro kihe nge mvuga amafaranga hanyuma abandi mukayatera imirwe icyo gihe hari ni kuyatera imirwe nongere mbisubiremo itaratu n'umunani zo zaratashye deja already zirahari zamaze kugera ku ikoni zirahari rwose itaratu n'umunani uzatangiye ntiyagiye kuzigama imigwi ubu ni cyari gihari nuko Rayon Sports itangira kuzitekereza no kuzitera imirwe ariko yagamije urwego yagiye yamaze gutandukana na Rayon Sports ngo arashaka kujya muri polisi n'umutekano no mu kanya ni mu biganiro ashobora kumva ku mugoroba amutangarije ko yasinye yego rero ugaza isibo ubwo yari yaganije urwo tumuvuye ku munsi w'ejo turi kumwe ku isibo TV yavuye muri reyo ariko yavuye muri reyo ibyo wanamubwiye na radiyo akaza tukaganisha turabyiga ntabwo dupangira akazi kuri mikoro uragira uti ubwo uhereye mwereye ku mafaranga mbabwira ko amafaranga miliyoni mirongo itandatu n'umunani izi zose ziri kuri konti ntabwo ari mirongo itandatu n'umunani ni mirongo itandatu n'umunani kugira ngo itandatu n'umunani zirahari rwose konti ziryamyeho ibinote birasukiranye ko numva ibintu biri mu murongo urumva numva umuturage ari ku isonga umuturage ku isonga rero ategereje irindi ry'ibiri naryo rishobora kuza haba uyu munsi cyangwa se ejo cyangwa ku wa gatanu ariko iki cyumweru ntigishira iry'ibiri zitindaze kuri ni ikibazo cy'igihe ni ikibazo cy'igihe zikaba iry'inani ijana na makumyabiri ngo ni uguhumiriza ngo bameze kwishima umukiriza yumiza zikigeraho ijana na makumyabiri itandatu n'umunani zirahari kwiyongeraho ijana mirongo inani n'umunani ziri busozanye n'iki cyumweru uzageze kuri konti kuri konti ya Rayon Sports icy'abakinnyi rero nk'entro duwizayi cya mbere ngo ya kampani y'abanyasenegali twakomeje kuvuga ni uko icyayi cyo ngo ni ukugenda izana impano ntoya bari munsi y'imyaka makumyabiri n'itanu bato rwose ngo babandi bahazaza Rayon Sports yazabonamo nayo inyungu mu bihe biri imbere ariko Rayon Sports ngo abo ikabafata ifite ikindi ibindi bigabo bigenda bibagaragiye binini nk'amoko na bya bigabo byagotaga mu mujyi wa Yeriko bizenguruka umujyi wa Yeriko ubwo rero ubwo iriya kampani buretse banze ubisobanure neza iriya kampani igomba kuzana abakinnyi bari munsi y'imyaka makumyabiri n'abakiri bato ejo ni mo nzabunyuramo ejo nzababwira ni ukuvuga ngo biranagoye wenda ko twabateganyemo uko ari mbese baza bagahita bari uretse bidakwiye ko washobora kuza wapafominga neza nabyo birashoboka byose biba bishoboka bakaza bafite rero ibindi bigabo bibagaragiye aribyo rero kugenda igabagabanyamo ayo mafaranga miliyoni ijana ibyo bikishakirwa na Rayon Sports ibyo bikishakirwa na Rayon Sports akanama ka Rukirito akanama ka Rukirito rero nakinjiyemo ku isoko polisi nyuma yaho ibakubise mu mufuka igasanga umufuka wa polisi waremereye cyane bataganira nawo ariko n'uwareye wari uremereye cyane nuko polisi ariyo risesaba yoriyo turayigarukaho ariko tunayirebaho tanga amafaranga ye nta gutekereza cyane polisi Rayon Sports Football Club yavuze ati polisi yego no kuri seve no ku bikombe uretse umuntu umwe ushobora kuduka ngano ku isoko n'uguzanye utu dufaranga twawe ariko umunyarwanda mwiza twamutegegere tukaganira ntiyajya iwawe polisi Rayon Sports yamaze no kohereza intumwa zabo umuyobozi wabayoboye ngo nubwo batajyaga bagira ngo iki ubu ngubu yamaze kugera hariya yagomba kureba match y'amavubi ariko rero yamuhaye n'ubundi butumwa wigeze kuyobora Rayon se witwa Vedasta uramuzi Vedasta hariya yindi yitwaga Nironda wageze wayoboye Rayon Sports umuryango kimenyi intumwa bamubwiye bati kuri hoteli mace yarangira mbere ya mace aho wasesese akaboko kawe tubwire ko twamenye ka peri na omborenga bitameze neza tukwereke uko intama zambarwa twebwe turashokoza na kontara kuri onurayini ntabwo bimeze neza ntabwo ibyo byanarangiye ejo nzagutangaza taransiferi za peri ari icyo ashyiraho we yabanye yavuze ngo mfite kominota y'abari hano hari n'aya mbere twamupfunyikiye akazi cyane icyo nicyo nicy'abariyo bategereje urumva ubundi kuba omborenga na peri bitameze neza byanarangiye biranazwi narabivuze umuturage ku abariyo kandi n'uwuze mbona ninyegeza mvugana nabo mpamagara intuza iya bica barambwiye ngo ubu bwabo babariyo hariya omborenga ashobora kumanuka afitemo icyo yakenyereyeho
ibindi bikabera ibyazinia bikabazinia amasefa burya aba sinabonye dad amasefa barakubwira ngo barayavunjisha mu madolari ibyo ngo ibyo kuvuga ngo ngwiki bo bavuze bati omborenga gomba kuvanga tuvite yo twumvikanye atubwira ati uremera ngo Rayon Sports iri kumukurikirana no mu ikipe cyo reka yavuze ngo divariya reka dusubize inyuma ibihe harya igihe yajyaga guhura n'ikipe ya EPR bajya kudogagira baganira APR yamuhaga ngayo akayisaba ngahe reka da APR baramushushirije ubu ntagakimwe ngo ni mushaka programme ya APR jo ndakubwira abakinyo banyarwanda izarukita n'umutoza w'umunyarwanda nakugarura ejo banzu sinagire yo kurire umusinyi ivugaho sinyishaka we ndayivuze none se mutangaza uwe omborenga rero nawe icyo gitekerezo cyo kwambara karuru aracyumva omborenga amaze iminsi nkubwira ngo yaracecetse no muri APR umunwa we babuze ijambo avuga rero ndasanzwe ari intama asanzwe ari intama unyuma mwambuye kapiteni amaze amezi atandatu nta muntu amwenyurira omborenga se agakina kuri kabiri ka Rayon Sports se rumogo se akigira ibyo baravuga ngo se rumogo yarakamba kandi ubwo ariko nanone abicaye i Kigali nakubwiye ngo ubungubu na wa muntu w'inshuti yawe Faustin nawe ngo akaboko kakirimo kuri kiritsiya ntagashinzira ejo yaranyisha mbwira ati mwabeshye kiritsiya ariko nanjye nsabe kiritsiya imbabazi rwose kiritsiya narakubeshye wenda amakuru namenye rero ni dasa uretse gato rero ni dasa naga amafaranga natwe tukareba icyo yakora ubwo mborenga nk'umuntu wabikurikiye suruse ari muyihe range muri Rayon Sports Rayon Sports aravuga ati hagati ya miliyoni 25 na 20 urafata amafaranga yaho yaho yaya bayibye none se se rumugo yibye anga aya ariko se rumugo se ni umuntu yari gende abandi bakora ibire ntagiye gukomeza kwibuka oya ariko mbaza nawe oya ndagendera kuri ico nibisanga nibisanga mu se rumugo buryo se rumugo abenye munari kubisa 18 umborenga si byinshi cyane se rumugo oya oya nari titireri mu kigo cy'igihugu kuni nagikira ne nange cyo nkubaza uravuze ngo ngo se rumugo yibye ngahe ubu niba waribye nange njya muri iki nongere berenge amafaranga bakiri bagezweho imyaka ibiri imyaka ibiri cumi n'eshanu reka abantu byapfiriye zabaye nyinshi reka abantu byapfiriye mu kandi kugira ngo n'uwange marketing umudefanseri umunyarwanda utara zabaye nyinshi umunyarwanda utara yakoreye nta yindi nta zindi kipe zimushaka bari kumurwanira umunyarwanda utara yakoreye akayaya ubu akayasesa ubu barahendutse cyane hari uwo babwiraga ngo ya Rayon Sports ngo naze ngo yose arataha uramubonye ejo nzakubwira igifurumba yariye Leonida ejo nzakubwira igifurumba yariye izo miliyoni 25 zirimo abakinnyi b'imbere serumogo arasanzwe kuri kabiri uwo serumogo umugongo warakambakambye abareyo abareyo ngo bumve ngo waje umukinnyi agatangaza ariko se muri za transfer uri butubwire njye nakumvisha umuntu wewe ntabwo abo polisi iri kugenda igura ntuyishinga ishobora nawe kukugura polisi ntibaye kandi nari kugira ngo turashaka guca agasuzuguro ka polisi turajya ku isoko polisi igashaka kudupapura ntiyavuze ko izanye igifurumba sibyo tubara amafaranga tuyagabanya abantu bamwe bakubita n'amafaranga batayakwiriye none mborenga niba ushaka kwambuka kambisha ubusa rero ni dasi cyavuga rero nyine ubwo irekere polisi polisi isanzwe igura uko n'ubundi nabikomeza atwara ntabwo yagura nk'uko polisi ibyo ntabwo kandi twongere tubyibukiranye Rayon Sports mutandasa mborenga niyanga miliyoni 15 yigendere turasohoka muri studio derifero ufite nimero ye ndayifite n'usanga kimenye batavuganye urumva nusanga derife abungu atari ku kinono cya omborenga kujya iki derife se n'umwagenti ntabwo ari umwagenti ariko n'umukozi wariyo urumva ntibiri kiriya se nyine aperi umva nkubwire aperi ni ishaka omborenga nyine polisi se polisi iriho se nayo iri kwiruka kabiri se hari undi ufite mbwira si ibyo yayigarika nawe nyine polisi iramuhangaye nayo irimo amanuka igifurumba nayoborera ikaba reyo ntigire puresha nanjye nibyo ntigire puresha atangaza omborenga atari umukinnyi wa miliyoni 15 imyaka ibiri myiza cyane omborenga na 15 na 30 urazimaho uretse aya polisi ari kugenda yiyerereza reka abana akina nasiyonali nk'ibipapuro mu muhanda nakubwiye ko muri libiya aramushaka ashobora no kutemera iyihe libiya ngibe harayo tiripoli uretse manze mbabwire denis igitekerezo cyatanzwe n'umukire uko byagenda kose ntikiravugwa ko kizashyirwa mu bikorwa ariko urumva n'ubundi ntiranambura mu kirere
ariko ndavuga igitekerezo cyashyizwe n'igitekerezo cy'umukire mu nama y'inteko rusange ya federasiyo. Igitekerezo cy'umukire mu nama y'inteko rusange ya federasiyo bishobora kuzarangira umukire w'ubugesera se kandi wowe ukivuze ati ndaje nambara uburu n'umweru zirimo ikinyamishiriya nambara uburu n'umweru se amafaranga reya ariko abwambare abwambare adakoze mu mufuka w'amapantaro erike ngeje gukora amasantere ya serumogo ya purito ya omborenga hehe aragwetira nduriye bariyo n'amasantere yatereye uwitwa Romami Andre agikina muri kiyo induru yabare induru zizamura umupira itawuzamuriye serumogo se n'amasantere yatereye Andre Romami anashaje rwose Andre Romami ntiyirirwaga yidepura ari muri kiyovu ayashyiraho yahagararaga imbere y'izamu shyiraho imitwe omborenga pya kandi urabona ko ariko amasantere y'iki gihe ya omborenga yewe habwiye ati nduriye yarabuze ntayo yaragiye agiye kuzajya akina santere oya nawe arasanzwe ntabwo we na serumogo harimo gapfa santere ni prime none se icyatuma agatazitera yari yarabuze prime oya kandi ntawamutegeraga mutangaza icyo nemera ni umukinnyi waba ukenewe ariko kuri aya mafaranga uvuga ngo miliyoni 25 karabira kure kuva abanyamahanga bagiye kuzamuka twagiye kuri Christian Christian nawe ubungubu ntabwo yaryamye amajanja kuri miliyoni 38 yamaze kubona ntarengeza ngo ne urumva igomba gukuramo mu ikofi Christian nawe ngo iramuhaha icumi nawe derifa muriho kuvaho polisi bakuganya agasohoka kayisuzugura wari ikigasi baranabana nyine ubwo bari kuganira icumi biroroshye imyaka ibiri kandi abari icumi z'umwaka nizo mutagaza kandi tamushaka Rayon Sports mwayibye kera murayiba murayinyunyuza barashidi barayinyunyuza bande na bande barayinyunyuza wenda umva Leonida isibwe n'umukinnyi itazi wo hanze akaba yaza akakubera flop ariko abo mu Rwanda uvuga uwo serumogo arazitwaye Aimable arazitwaye Kalisa Rashidi arazitwaye n'undi muntu ntavuze arazitwara wenda mwibore bamuvuze se nawe zamuvuga kuwaza ariko agomba gutwara 15 zamuvuga kuwaza mbere y'uko bamuha amasezerano Christian miliyoni 10 Rayon Sports uva ubutumwa kuri Rayo ntugendere ku gitutu ngo polisi nkwira mushaka abakinnyi ibyo bashaka no kubihimba kugira ngo Rayo bayikeneshe bayibe bayikore mu mufuka nigura umukinnyi yabanje kureba omborenga fitina santire ubundi niki kidasanzwe rusha se umugo yegara murusha ntabwo bahagaze kimwe muri iyi minsi ariko nta kintu aheruka rwose keke ariko gira gutya omborenga vetina 15 uzifate witinda ubwo wina nunatinda ntaza zabona ubwo niba umugira inama mutagaza niba umugira inama niko Faustine mbwira nk'ibintu bine aheruka gukora bya influencer kuvuga uvuga ngo omborenga ni igitangaza bine ngusabye bine kose mborenga no mukinyi mwiza naga titreri se bwa titreri buri byo wabaye uziko mu myaka ibiri apana imyaka ibiri ishize umwaka ushize mu Jose Fred yari titreri mu kipe y'igihugu kwa karere aha gutwe se ibyo wavuga ngo nibyo cyane ibyo wabaye titreri njye bireka mu kipe y'igihugu witwa Kritse rero igifurumba Rayon Sports namubwira ati waje ukisinyira sheke takacha ya ese yisenyera uri muri icyo rero ni daso uvuga ayo mafaranga Rayon Sports kuyabona aya mafaranga agora Rayo Kritsia ubuyobozi bwawe bw'uyu munsi ndabuzi ntabwo none se bubaganije uru bari kugenda kubera iki nayo bari kuyaka miliyoni 20 reyera kubita meza na 20 reyera abitwa batuyisenyere bavuze ati ayo muvite muduhayo uwo pepera ejo nzakubwira transferi ye pepera nawe uri gukabya ubwo se wagiye kujya ahera kandi bireke ariko tugende ahubwo twari turi kuri Kritsia si 10
minsi y'icumi icumi arazanga Christian nibyo nkubwira oya nizo nazanga bugingo akimara komeza atera umupira ari ntibashaka mu mwana na uraho hafi cyangwa n'umunyamahanga nakubwiye ko abanyamahanga naguye ngo Rayon Sports amaze gusezeraga nijuru amubwiye ati genda ugiye Kritia bageze kure Emifa yarabaha boni wa Bugesera n'ubundi tsinze boni bonaje gukamba kamba muri reyo barashaka umwana ufite imyaka mito na umwana muto nyine muri imyaka mito na Kritia abo ba Kritia ni kimwe bamureba kunyana ingahe Aperi muretse si kwa Aperi muretse Aperi ya zamu mwana wayo kwaje gusanga umuntu Aperi ya Karu yakinijije kamwe imyaka ibiri akinye imyaka ibiri muri Aperi ibiri none se basefu babaga bakinyemo ingahe none se sefu se amakosa yiruka ya Aperi yamwirukaye gukora amakosa yamwirukaye gukora nuzi yamwirukaye gukora discipline yamwirukaye gukora nuzi bo wabwirwa niki nakubwiye ngo Rayon Sports igifurumba yakimanukanye yo tenye umuntu Aperi yirukanye kandi yabanzagamo kusimirukana aperi bana amafaranga ni ibera gatanga ni ibera kandi kandi kazamura umwana kandi kazamura umwana kandi umwana waye kandi gatanga wowe witwa umujuti wa mutangazaje bita Aimable yateruye champion ari titirere bavuga bategenda narakubwiye ni nawe yakuzamurwa twari igitombe nawe yagukira muri aha abo ni babiri abo ni babiri n'abandireyo nago nyose ndenza aho nzayivuga ejo kuko ejo izafite ibindi bintu bigezweho twagiye muri polisi rero tujyana muri polisi FC irimo iragura umunsi ihuze na Bugesera polisi FC nushaka uzihuze na Bugesera kuko zifite umubano udasanzwe zaraye zibaye yishwe yishwe n'undi mubano reka bebe cyose barabubwirana ariko nubundi ritsi rya mbere ntaga ari bya mubano wa polisi n'undi mubano wa polisi na Bugesera n'uwo muri champion waragaragaye ni nka wa wundi wa ya gihugu cyanjye nigeze gucuranga indirimbo yacu bari banyishe kwata na Zaire se cyake ubwo rero bakaba polisi rero ubushize nabikubwiye rero nitasa hangaha vose nyawo sinzi barahari ndakubwira ngo witwaga igiye bahaye gasopa pera bwe ati murajye muvugana n'umukinyi wanjye muratuma mugurisha muri polisi muba mutandebye sibyo ariko zi miliyoni ni nyinshi we ni nyinshi witwaga hiki ejo muri Rayon Sports ikoza koza kuri Elijah kayigeranye ramagara bwe ati nyamara gasopa umukinyi n'uwanjye ndakubwira taraga kuruzi kavuga miliyoni 10 ngo ariko ari akantu super manager wayo top agent kamwisobye kamwisobye bagobetsemo George Mendez bamugobetsemo akantu gatego kagenda somesha amakontara bageze bavuga ati polisi yaseka ko polisi yaremonye kontara yaravuga ati nyamara ibyo bintu bya witondemo tinubwo ujya kuvuga na Aperi kwega Bugesera twakumvikana Aperi kamwe ati umukinyi wabona abona ubwene gihugu turamugura ariko natabubona si urwego rwa Aperi rwose IGP yagaragaje ko witwa rero ejo mfite inyota bamuhasha ngahe rero mutangaza ejo ejo witwa ku mugoroba witwa ku mugoroba witwa saa kumi saa kumi bari yo agagoroba k'ababyeyi umugabo ngo ndetse ndagimbwa ubonye uvuga uti ejo mu kagoroba k'ababyeyi witwa ku mugoroba kabwibwi masami yanavuye mu bibuga by'indege mpuzamahanga ejo nzababwira ahantu yari aturutse arazi imodoka yihuta oya ngo imodoka yihutaga cyane witwa mutaramu ya mutwaye niba bajya batuzanira badupfa ambulance y'umuntu wabaye ikibazo niyo imbangukiragutabara n'izana n'imbangukiragutabara niko n'amashami yavuye ku kibuga cy'indege kubura niyanguruka ndetse ibikapu yabikije kuri hoteli hitop ubu rero ntiwabandikira umuvuduko none se abapolisi ngo bajye biga muri ya hoteli yari i Nyamata yari n'amavubamo wakwandikira umuvuduko polisi se nikareka ntabwo igihe mu cyuma cyifata oya iragifata bakabwira ati ngende ngo irabifata bisibi irabifata burya kirabifata kiracyuma bakagenda bakabihurizamo bakabihwanyiriza bahita baza yanditse ku rundi yanditse kuri polisi mu bihwanyiriza ubwo rero niko yamanukaga yahonda y'amashami agenda mu bamuhaye urumva abahuye na vice perezida n'umunyamabanga w'umudamu ufite igikonaro agendana CIP CIP umutoni irindi rya Claudette Claudette kujya na gora Claudette ajya kunda kugwa akazana ruzindana n'ishyaka nari zina rya ngibagiro ubwo niko rangira nawe yatsaga cya gifaruke bahurira Nyamata barabinoza ibiganiro bigenda neza CIP akajya kugira ati mwongere amaka mwongere amaka ubwa mbere kwari kwavuze ko polisi atanze ibihumbi 35 by'idolari yongeyeho bitanu
ya 40 miliyoni 40 oya cyangwa bwo ya 35 subwo sizo 40 oya ishatanga aba bashobwa ko batanze 40 ariko nabyo nibyo kwitera ibintu by'amafaranga birakafura umuheto ariko jewe hariye bakubwira ariko batanze yangaye none gasi ikojeje mu Bugesera bari amwenyura pe ikojeje mu Bugesera barasuka amwenyura ambajije na nimero yawe eh bakubwira ati nimero yawe batewe nimero yawe ni iyi kanyenye na uryo amafaranga rwose kuko amafaranga y'ikigo bahefa kuyagurira gutyo tabite kintu wakoze aya ntago bari yagatashye ubwo nikojeje muri polisi barahakana ariko baseka kwika amafaranga murumva twayatanga kabanyamakuru muhimba ubugesera bambwe bati turayafite ndetse n'umwishi cyane arenza ya hugwa yuri gukeka yego ariko nikoza mu bugesera n'umushuti wa poste warusinzira igitotsi kimubonse nabi ndamubaza hamwe ariko bintu nasize nimugoroba inama mbona yigitaraganya sindamenye uko bimeze abanyibarije kandi yakubwa ati ntumvuga ngewe na 40 nkurikije ukuntu umwe mu bayobozi ba Bugesera yimwenyuzaga kuko nanjye nabaga ati ayo baduhaye dushobora kuyaguramo abakinnyi babiri bakomeye sigenda uramena rwose mbasi bamwe ngo dushobora kuyaguramo abakinnyi babiri bakomeye barusha na Elija bashobora kuzaza ahubwo rije bakadukubira kabiri abantu bazaba tuguze byanze bikunze ari rije niba ari 20 niba ari 20 nenye kuko na rije nawe yarayo nyine nawe yagomba gusigarana birumvikana bavuga ko rije afashe 20 we na manager yego none na police na Bugesera 20 ariko rero ndaza kavuga ati zishobora kurenga zishobora kuza abantu 25 kwa Bugesera ugatwara 15 Jeweraga ndiye ndikuvuga ko byajya no mu 2,000,000,000 kuko ako kanovera ka Bugesera navuze 40,000,000 arabo ati zishobora kuba zinarenga ubaka kanya rero polisi yicaye mu nama irimo yatumiza umukinnyi ku mukinnyi urumva ubu witabye nigana ijuru nagiye kuyora kumva urwunyunyu rwo muri polisi bagiye kumva igiciro cye ko polisi amafaranga yaheruka uyu ngubu sheke urayitahana ejo kaza yibukuza ku wa gatanu kanijuru miliyoni nziza cyane rwose agende nawe umwana yubake baramamaza nangahe urumva yo bayita polisi nasionale undi ugomba kurira i Dubai ngo ajye kujya kuruhuka nawe ajye kumubaza didiye ese kuri kugura abantu nta kigenda gusa nyine irabaza didiye se ni didiye mucyo isanganywe mucyo didiye junior uziko yenda kujya mu biruhuko kureba umukuru w'i Dubai ariye polisi rero yagura n'abarushwa nawe ugiye kumubaza yabo bose barakomeye ugiye kumubaza ngo abakinnyi mu Rwanda ni urwego rumwe ugira ngo abo hari icyo ba kirisitiya babarusha ni urwego rumwe nyine ibyo by'amavubu uvugaga ni juru umwaka ushize abo ngabo nabashamiye n'abari isanganywe naho batandikiye nuko nyine baba bari mu yitwa police fc nyine ko barakomeye ahandi navuze ko abayirimo nibaguriye rimwe uwitwa bakra mu kanya nawe aritaba kuri ka gasunzu ke azana manyesho undi wita witaba nubwo atazabasinyira wenda sinzagabwira ejo urumva n'uwitwa tuguma abiri kugurara arisene noneze rero twa niba ashakayo babonye akameruni se wavugaga abo amanukanye bararangiza abanyarwanda ko niba barimo kwihutirwa vuba vuba vicento azanye kontine arayizanye eri bosque arayizanye azanye nimero icumi sibi papuro abatoza barasaza vicento eri bosque yarashaje ntagifite n'umurimo mashami azanye impapuro z'abatoza z'abakinnyi n'amaseve n'amavidewo nabo yiboneye yewe ngo burya na Justin Leonidas bari baracumbagiranye Justin nawe yarafite amahanga nawe bayamwerejemo polisi nyamara yahagurutse ngo ifite umudefanse uvuye muri santara afurika ngo hagarara mu kirere imipira yose y'impanuka kwa maripango mwari umupolisi ngo uhari wari intasi ukora muri ari gukorera igihugu se ari gukorera byose ngo yarabikora ndetse ntabwo barimbe n'amasitade ariko ngewe polisi mu rwanda barimbe n'amasitade bande yazanywe nande icyiza cyabo bande yazanywe nande si wowe mu misiyo muri iyo polisi aho mpita mbakemangira none se niba
abapolisi n'umundi badatatu by'inahango bibahire mu bakinyi bagura ubwo nakwizera ko iyo ndiwe ubwo yatase byo byahira police office ngabazanye ngabite ngo umupolisi ucunga stade ngo abazaniye umutoza ntiyazanye akase oya uvuze muri Centre Africa umuhanyi wanjye wagiye yose batumye se ni Cedric wanagariwe nuko rero aho ngaho urabeshya ubwo rero nibyo ngibyo muri police football club tumanuke rero mu ikipe y'umujyi none dasi tubwiye nzara ikipe y'umujyi yo iratanga impuruza namye ntabaza mukagira ngo naherewe ni dasi ngo rero ni dasi akabya ngo nk'amashyaka ya kera mukavuga mukavuga ngo ndi kuyirwanya ngo nako ngo ndi kuyitabariza ngo ariko ngo uri mu biki ngo hari ikihe kibazo ifite ku munsi w'ejo rero binyuze mu nama yateranye mu buryo bw'igitaraganya y'abanyamuryango b'ikipe ya AS Kigali byabaye ngombwa ko nari abantu batanu byabaye ngombwa ko utari umuyobozi wa AS Kigali afata icyemezo cyo kwandika ibaruwa ahuruza umujyi wa Kigali ngo utange amafaranga bitabaye igihe ikipe ngo iragiye rwose iratsenyuka ndetse batangaho na nyirantarengwa kera ngo baravuga ngo renga ahangaha ucana nurenga ahangaha ndagira gute ndakumena rwose iyo Kigali nayo yatanze mu mujyi wa Kigali yabwiye ati nurenze tariki icyenda utaraduha utarishyura ibirarane bya miliyoni ijana na mirongo ine n'icyenda tubereyemo abakinnyi by'amezi arindwi turayisesa ntutwandikire ngo twemerere miliyoni magana atandatu zizatunga ikipe mu mwaka utaha ibyo nibiramuka bidakozwe ku matariki bashyizeho tariki icyenda ra mwongere murebe muri iyo baruwa mukabyara mbere neza ubundi tariki icyenda kamena niwe batanze ibaruwa y'impuruza tariki icyenda niba mutaduha amafaranga ku inkoko kamena kamena ntabwo se amafaranga izaba yakuye aya mafaranga wagira ngo ni nk'intangirizwa umujyi wa Kigali baranawukubita muri iyi baruwa urumva wagira ngo baranawuyikubita itangazo ryatanzwe n'umukire n'ibitaro ubuyobozi bwa AS Kigali nubwo butariho ubwo bashatse bavuga ko inteko rusange ya AS Kigali ngo irafata icyemezo cyo kwandikira Ferwafa ngo bayimenyeshe ko ikipe itazakina shampiyona y'umwaka utaha bafashe icyemezo cyo kuyivanaho kuyisesa ariko ngo ubuyobozi buzagerageza bwinyirugushure bwigaragaze bwikoremo ngo bishyure abakinnyi ibirarane bababereyemo hanyuma ikipe iseswe ngibyo ibya AS Kigali.